Ibyishimo bidasanzwe ku banyeshuri biga mu kigo cyitwa Africa Digital Media Academy kibarizwa mu mujyi wa Kigali. Barimo kwishimira igikombe u Rwanda rwahawe n'umuryango mpuzamahanga w'ikoranabuhanga ITU kubera umushinga w'iri shuri. Iki gihembo u Rwanda rwagiye mu ihuriro mpuzamahanga ry'ikoranabuhanga rigamije kugira umuryango w'abaturage bakungahajwe n'amakuru World Summit on the Information Society. Ni ihuriro ryabereye i Geneve mu Busuwisi mu kwezi kwa gatanu 2013 aho bigaga kuri gahunda z'iterambere za nyuma y'umwaka wa 2015. Ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatanu 2013 nibwo Minisitiri w'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga yamurikiye iki gikombe abanyeshuri, abarimu n'abayobozi ba Africa Digital Media Academy. Ishuri rya ADM ryigisha ibyerekeranye n'itunganyamakuru rigezweho hakoreshejwe amajwi n'amashusho ari byo bita multimedia. Ishuri rya Africa Digital Media Academy ryashinzwe mu mwaka wa 2012 ku bufatanye bw'ikigo gishinzwe guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro WDA n'ikindi kigo cy'abanyamerika cyitwa Pixoco Limited. Muri iri shuri abanyeshuri bahabwa ubumenyi buhagije bakwifashisha mu nzego zitandukanye z'itumanaho n'isakaza bumenyi bishingiye ku ikoranabuhanga. Ibi bikorwa hifashishijwe amasomo bahabwa hakoreshejwe za mudasobwa n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga bijyanye n'igihe. Africa Digital Media Academy yigisha gukora amafilm, gutunganya amafoto n'andi maporogaramu agezweho nka Final Cut, Motion Graphics, Cinema 4D n'andi atandukanye. Aba ni bamwe mu banyeshuri biga muri iri shuri rya Africa Digital Media Academy. Hari ibyo narinze ariko nabashije kubona ibindi bishya byinshi ntarinzi muri software, mu buryo bwo kweditinga no mu buryo bwo kuba nakora ibintu bibiri graphics bimuvinga, nabyo hari ibintu knowledge nyinshi maze kunguka. Suko tutari tuzi wenda ibi bintu ariko twatubizi mu buryo bumeze nk'ubwo kwishakishiriza, ariko ni byiza ko dufite aho twabyigira tukamenya amakosa dukora, tukamenya aho dukwiye kubizamura tubivana tunabijyana, tukamenya mbese kwigereranya n'abandi babikora ku rwego rukomeye mpuzamahanga. Navuga buryo hahembwe leta y'u Rwanda ko yagize igitekerezo. Rero nkanjye umunyeshuri mbyumvise gutyo, n'umukoro numvise ko ari nk'undi mukoro banyongereye, numvise agaciro bimpaye. Rero nkaba numva bisaba no gukora n'indi courage umuntu mba mbonye gukora, kuko igihembo ntabwo ari achievement, ntabwo ari ibikorwa naba naragezeho nk'umunyeshuri ngo hanyuma leta u Rwanda baruha igihembo ukora ko hari abanyeshuri bakoze ibi ngibi. Ubusanzwe narenze photography niyo nitagaho cyane, ariko nje hano muri African Digital Media Academy sanga bigisha na video, biramfasha kugira ngo mbicombining both video na photography. Nsanga ari ubumenyi bwinshi maze kubona muri iki gihe tumaze hano. Ikintu manze kunguka ubu nka video production maze kuyimenya, ari byo gufotora, kuhuza amashusho maze kuyimenya neza, cyo kubikora mu buryo busobanutse uri professional. Hano ni nko gukora umuntu, uyu muntu akaza kumufata akamushyira mu indi software iza gutuma akora animation, akaba yahindura umutwe, akaba yahindura amazuru, akaba amatwi yanyeganyega, umusatsi ukaba umuyaga wahuha ukagenda. So urebe hano umuntu abakiri muri mu byo bita modeling, nko gukora nko kubumba umuntu, wenda nkuko tubicishije nkuko umuntu yabumba ikintu n'ibumba, ariko hano none umuntu aba yakoresheje imashini.
so ku buryo umuntu arangije kuyibumba gutya aza kuza kwitwara akakora animation then ikaba yamuvinga nkuko tubona cartoon ku mateleviziyo bikaba ariko byagenda. Nk'iyi ni inzu shiri ryacu rikoreramo, uyirebye gutya uko imeze ahangaha ni nako hanze wayibona. Nshatse ubu ngubu n'umuntu uri muri Amerika namubwira negera muri iri shuri nkarikingura nkinjiramo nkamwereka ibice byose bigize, nkamwereka inyuma, nkamwereka igisenge cyayo, nkamwereka hasi, nuko ntayo nayirangiza, ariko kugira ngo izarangire neza nzashyiramo n'umuntu ushobora kuzenguruka mu inzu akinjira muri ibi byumba byose, akaba umuntu uri ahari hose ku isi akaba yakurikirana ibirimo kubera ahangaha kandi atari ngombwa ko ahagera, nkoresheje iyi porogaramu yita Cinema 4. Ishuri rya ADM ryahawe iki gikombe mu rwego rw'umushinga witwa WSIS Project Prizes. Ni ihuriro ry'inzego zinyuranye ku isi ziharanira guteza imbere ibyerekeranye n'itumanaho n'isakazabumenyi bishingiye ku ikoranabuhanga. Hatanzwe imishinga isaga 280 iturutse mu bihugu bigera kuri 64, nyuma hatoranywamo imishinga 18 ari nayo yahawe ibihembo. U Rwanda rwegukanye umwanya wa mbere. Mu byo buri mushinga wagombaga kugaragaza muri iri rushanwa ni uruhare ufite mu guteza imbere intego za WSIS, ibikorwa bizamura imibereho y'abaturage umushinga ukoreramo, akamaro uyu mushinga ufite ku rwego rw'igihugu ukoreramo, imikorere yawo, abafatanyabikorwa b'uyu mushinga n'icyizere ugaragaza ku birebana n'uburambe bwawo. ADM ni ryo shuri rya mbere muri Afurika ritanga ubumenyi bukenewe mu byerekeranye n'itunganyamakuru mu buryo bugezweho. Objective nuko abantu bazajya barangiza amasomo ahangaha bashobora gucuruza cyangwa se kugurisha ubwo bumenyi ku isoko ry'isi yose. Turi kugendera kuri standard cyangwa se ku ngero mpuzamahanga ku buryo ibizakorerwa ahangaha ntago ari bigamije gusa gusubiza ibibazo dufite ahangaha mu Rwanda cyangwa se kujyanwa ku isoko ryo mu Rwanda, ahubwo no kujyanwa ku isoko mpuzamahanga. Mu by'ukuri kubona government izike investinga muri kintu nk'iki, tuba tugiye mu mwanya wa private. Hagombye kuba hari private yarabibonye bimwo business opportunities, ariko ntabwo tuzategereza yuko private abizamo. Government rero irafacilitating, ni ukuvuga ngo mwebwe mubikoresha turifuza ko ejo n'ejo bundi abo ba filmmakers muravuga iyindi myuga iri associated ari mu mwagira mu ruhare cyane. Guverinoma y'u Rwanda isanga iyi ntambwe izafasha u Rwanda kuguma ku isonga mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ndetse amahirwe ku rubyiruko yo kubona amahugurwa ahagije ndetse n'umurimo akiyongera. Umuyobozi wa WDA, ikigo gishinzwe guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro, avuga ko intego za ADM zizagerwaho kuko ku ikubitiro ADM ifite abarimu basanzwe bakora amafilme i Hollywood muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twihaye yuko hano tuzatangira guproducinga movie muri 2015, kuko ikintu cya mbere dushaka kugira ngo tubanze dukore no kugera abantu benshi babyize bashobora gukemura ibibazo bisanzwe bihari, yaba kuri televiziyo, yaba mu binyamakuru by'amashusho, ibyandika, kuko tugerageza kwigisha skills zitandukanye. Noneho guhera muri 2015 tuzatangire kujya muri quality cyangwa gukompetinga noneho international level mu byerekeye muri movie production. Umubare w'abakobwa biga muri iri shuri uracyari muto cyane, kuko mu banyeshuri bagera hafi kuri 40 abakobwa ntibarenze 5. Iki kibazo twakibajije umwe mu bari mu bigisha muri iri shuri maze agisubiza muri ubu buryo. I think what happens is girls sometimes are pushed away just for cultural reasons, and I think nje nsanga rimwe na rimwe harimo impamvu zijyanye n'umuco bigatuma bitinya. Mu by'ukuri WDA na guverinoma bafite ubushake bwo gutuma abakobwa bitabiriye gahunda ari benshi. Turimo gushaka uburyo buzatuma umubare w'abakobwa wiyongera. Gahunda dufite ni ukwegera abakobwa aho bari hirya no hino, abagore bari mu nzego z'ubuyobozi, abari mu itangazamakuru, tukabashishikariza kuza kwiga aya masomo. Dufite icyizere ko umubare w'abakobwa uziyongera. ICT or in media. So we are banging those drums, and we're confident that as time goes on, admissions for females and women will increase.
kuva itangiye muri 2012 ADM imaze kwakira abanyeshuri 40 ariko intego nuko iri shuri ryagira ubushobozi bwo kwakira abarenga 300. Iri shuri rizajya ritanga ubumenyi ku nzego 5 z'ubumenyi ngiro bikazatangwa mu gihe cy'imyaka 3. U Rwanda rumaze kugera kuri byinshi mu kwifashisha ikoranabuhanga. Rikaza ryongera umuvuduko iterambere igihugu gikomeje kugeraho.